mu rusengero umuntu ari kubivugira mu kabari ari kubivugira ari kureba matche ari kubivugira kuri YouTube ari kubibwira n'abatabizi akamera nk'uri kwamamaza ibikorwa bya Satani kandi ubundi cyari umuntu yakoraga icyaha yajyanwaga mu ihema akabanza akagirwa inama agasengerwa umurimo w'Imana ugakomeza rero twebwe itorero uyu munsi nibyo abapagani bari kutuvuga byinshi nitwe tubibwirira amakuru nitwe tuyitangira kandi nanone nibutse abantu ntabwo Satani ashobora kurasa Yemi utarigeza murasa Satani arasa uwamurashe wowe rero atararasa nuko nta nicyo wigeze umutwara wowe abavuga ngo ugiye nzagushakira nzakubona n'ubundi ntacyo ntwaye rero abantu bakwiye kumenya yuko intege nkeya zibaho ariko tuneshesherezwa n'uwadukunze kugira ngo ibyo bintu byaba binasobanutse kandi nkanabivuga mu izina ry'abandi bantu wenda bagiye bagira n'intege nkeya hari abo njya numva abita ngo batewo abita ngo ba pasita Mutesi mba mbona babanditseho ibintu byinshi tugomba guha agaciro ibikorwa bagiye bakora nibyo bafashisha abantu amavuta ya pasita Mutesi yaragushyigikiye ahantu hose ndabibona ndabyibuka nanjye ndamushyigikira ejo bundi nabonye bavuga umuntu urugo rwamunaniye ariko ngo nurwa gatatu warya ngo nurwa kabiri ariko icyo nakubwira Yemi buriya Satani agira ahantu hose ashakishiriza irembo kuko uyu mukingiranye ahantu henshi buriya yasanze mu rushako ariho hari irembo byakunda niho arasa rero niho murasi niho murasi kandi wabona isi yose iramukeneye isi yose iramukeneye kugira ngo ananirwe yacike intege cya kintu yahaga abantu wa mukati wa mutsima yahaga abantu tera imbaraga acogore abantu bavuga ati abantu bamvuyeho barandetse baraniranye ni waza gukomereka n'ibindi toki rumwe izi zindi zimaze kureba urabona zino ntoki eshanu urungurungu rwirase ku zindi ntoki uru rwitwa igikumu ngo ravuga ati ngenda barata n'ingi utera stamp kuri kashe se singiye no kwirangamuntu no kuri passport igikumwe ni munzi urunarwo ravuga ati kandi igihe unkinishije wambona hanjye ku bintu byo kurakara ni gutya urunarwo ravuga ati ariko ngenda basumba ndi umwibone ndi hejuru yanyu nta n'umuriye namwe ibyo byumva aba pasiteri hano ngo baremereye cyane ngo basumba abandi bakozi nyine n'urunguru hanyuma akaza urunarwo rwiyemera cyane ngo rwambara zahabu ati ngiye mujye mu magaciro n'injye ukora isezerano akaravuga ati ariko mwaciye bugufi ko nanjye muzankenera rero izi ntoki eshanu zose zirakeneranye kandi ntabwo zireshya we niba hari icyo turusha twegere tuganirize uduhugure ariko widukura mu ihema ngo ugende ubwira abantu nibi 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 kandi ushobora no gusanga ukora n'ibiruta ibyo ngibyo baba babonye ku bantu rero icyo gituma abantu babikora yego hari uruhare ushobora kuba wabigiramo rero nubwo se wenda waba uri mu gahuge uri mu gicu cy'umwijima cyagutwikiriye nka mukristo igihe ahura na Napoleon urabizi mu gitabo cya mukristo cy'umugenzi sorry ari mu rugendo agisiyoni yahuye n'ibyo bintu ariko ngira ngo uyu ni umwaka aje muri nabonye profete Claude afite ijambo ryiza ry'umwaka yaravuze ngo umwaka mushya njye mushya umwaka mushya njye mushya gato twahuriye mu kabari wagiye gukora yiki gira ngo baba murangiye ko ari muri aza kukureba muri rwego se kugira ngo atazaguha gato akora rwe rwego se akora rwego rw'ijuru ni umugenzi cyaha w'ijuru w'ijuru okay gusa ibyo nyine byabayeho umutima w'umuntu ni munini Yemi umuntu ni munini wazenguruka u Rwanda ushobora gukwiye gahunda ukavuga ati iminsi ibiri ndaba ndurugenze ndurangije ariko umuntu ushobora kubana nawe imyaka icumi ataramumenya tondo kimwe akakwereka urundi ruhande ukumirwa ahubwo atari rwose niwe twagendanaga niwe twiganye niwe twararanye niwe twabanye njye ndeba nk'abantu bajya badukubita imijugujugu haba naho muri za social media hari n'abahagarara ku gatutu ukumva avuze nk'izina ry'umuntu reka tubasuhuze mwese abadukurikira aho muri hirya no hino ku isi tubasabira umugisha w'imana kandi tuvuge tuti imitima yanyu ninezererwe data kuko ari umubyeyi kandi ari umutunzi w'imbabazi njye ndi kuzo Emmy so ubwa mbere tubanye mu biganiro by'ihumure TV nano uyu munsi turi kumwe rero kubw'umugisha w'imana kuba turi amahoro suko hari ibyo twatanze ahubwo ni imbabazi data yatugiriye ndashimira abantu bose badukurikira aho muri hirya no hino ku isi imana ibahe umugisha kandi imana ibagire neza munyemere nshimira abantu bari muri leta zunze ubumwe za amerika badukurikira murakoze cyane kubwo uyu murimo wanyu mwiza muhate wanyu si ubusa ku mwami kuba mufata umwanya mukareba videwo zacu imana ibahe umugisha
abari ku mugabane wa Aziya, abari muri Australia, abari ku mugabane w'Uburayi ndetse na hano muri Afrika iwacu by'umwihariko abari Kigali. Amwumvu abumva ururimi mwese mvuga Imana iba umugisha kubera ko mwarebye iki kiganiro. Ngira umugisha rwo kongera kwakira Sugira Steven abamubonye ari ubwa mbere muri buze kumwumva ariko ntekeza ko benshi twabanye muramuzi subwa mbere mu mubonye cyangwa se wamubonye ku yindi cano itari humure. Uyu munsi rero tugarutse mu mavuta mashya wenda warumaze igihe utamubona none uyu munsi yagarutse. Wewe ukoze subscribe warakoze cyane ukore like rero niba ukunze iki kiganiro hanyuma nawe utarakora subscribe uyikore Imana iraguha umugisha hanyuma kandi nkunga ikomeye no gusangiza abandi ibi biganiro tubagezaho. Reka nkusabe nshuti uze gutanga igitekerezo cyangwa suze kubaza aho hasi muri comment. Imana iguhe umugisha. Munyemerere tubanze dusenge kugira ngo mwuka w'Imana abane natwe muri iki kiganiro adushigikire hanyuma tuze kuganira umwanya utarambiranye. Data turagushima kuri umutunzi w'imbabazi ni byinshi dutegura mu by'umumaro. Hari benshi bari kutureba uyu mwanya bafashe akagahe kugira ngo bakurikire ihumure barebe iki kiganiro ubaho umugisha kuko bafashe uyu mwanya wabo mu butunzi bwabo ubaho umugisha mu kazi bakora ubaho umugisha abarwaye ubakize abafite ibibazo ubisubize abafite amakredi abafite amadeni umuntu wese ubabaye igihe cye kimugereyeho cyo kubabara cy'umwijima cy'agahinda data ndagusabye kuko ndabize kuranyumvira urumubyeyi wanjye warandeze urankuza kubera ko wanteguragamo iby'umumaro uyu munsi ni nako wateguye mwene data. Hanyuma umuntu uri kutureba nawe akeneye kudukuramo iby'umumaro umuhe umugisha kandi umushigikire ndabizi kunyumva. Urakoze kugiye kubana natwe muri uyu mwanya byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Steven turi kumwe muri uyu mwanya hari abatakuzi. Uri buze gutangira ubibwira kugira ngo baze kumenya ngo ninde turi kumwe nyirizina. Murakoze cyane ndashima Imana. Imana inyemereye kuba muri uyu mwanya n'ubuntu bw'Imana bwinshi busaga. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu abantu bakurikiye Humure TV aho baherereye hose. Amazina yanjye nitwa Steven Sugira, ndi ingaragu, ndi umukozi w'Imana, nkunda Imana. Umurimo nkora no kuganira ijambo ry'Imana Imana idushoje. Ngira ngo nibyo. Tugira umugisha wo kubana nawe Steven, ntitwaye duherukanye ariko uyu munsi turi kumwe. Steven ko wari umaze iminsi ubuze wenda tutarinjira nyizina mu kiganiro wari uhugiye mu biki? Ibintu biba bigiye bitandukanye urabona haba harimo ibintu bigoye nyine mu buryo bw'ubuzima kurwara n'izindi gahunda nyine zigiye zitandukanye ariko muri rusange ndaho nta mahoro kandi ndahari ni kwa kundi nyine umuntu aba hari ariko ataboneka ariko ndahari afite byinshi bimuhugije. Yego. Mu bugaragara byo uri umuvugabutumwa benshi bimara kubona ariko bari bakumenyereye ku ruhimbi urumva ntibaheruka kukubona ku dututi dutandukanye. Uyu munsi abantu baribaza Steven utakiba ku dututi byagenze gute? Burya no kuduhoraho ntabwo ari bwo buryo bwonyine bwo gukora umurimo. Habaho igihe cyo kujya ku dututi nyine nk'uko bivuga hakaba n'igihe cyo kujya kumva n'abaturiho kumva n'abandi kuko buriya Yemi iyo uvuga wenyine ibyo uvuga bigeraho bigashira cyangwa se bikanacuya kuko abantu babyumva buri gihe ariko iyo ugize umwanya wo kumva n'abandi bantu nabyo bigira icyo bikungura. Pawulo yaravuze ngo iyo wibwiye ko hari ibyo uzi ngo ntabyo uba uzamenya ukurikije ibyo wakamenya iyo uza kumenya ko ntabyo uzi. Rero tujya tugira n'igihe cyo kumva n'abandi umuntu akaba yajya mu materaniro ntiyigishe ntabwirize kugira ngo nawe ahembuke afashwe kuko Bibiliya iravuga ngo banze uhembuke hanyuma ubone guhembura abandi. Ni muri ubwo buryo ariko kandi iyo Imana iduciriye inzira nabyo turabikora. Steven wenda mbere y'uko abantu badukurikiye nabo bashobora kugira ibyo bakubaza muri komenti cyangwa se wenda bagatanga ibitekerezo byabo ujye ubibona ku ma social media. Abantu benshi hari ubwo baza batumva ibyo uvuga abandi bakaza babyumva ariko iyo ubona ko ufite abantu batakumva ufite n'abakumva uwo bifata gute? Ntabwo ari ngombwa ngo abantu bose bakumve. Yesu yaravuze ngo muzababwire mubahe ibyo mugomba kubaha ariko ngo hari igihe bazamenya ko umuhanuzi yari ari muri bo.
kubera ko buriya iyo ubwira abantu batandukanye mu myumvire kuko abantu baba mu byiciro bitatu ari abantu banganya nawe ibyuzi hari nabo birusha hari n'ababikurusha rero aba bantu muri ibi byiciro biragoye mi kubahuza cyane cyane abo mu binganya baragupinga kuko bumva ntagisha hanyuma abo birusha bo bafashwa cyane kuko nibishya kuri bo hanyuma ababikurusha bo bumva uri petit joueur baravuga ati swinguye arimo Steven uri umuntu umwe mu bantu bakunze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga kuri social media ufite amagambo asa naho atyaye cyangwa asa abantu bakunda gusubiramo cyane iyi mpano yawe benshi bavuga ko ari impano waha uri umwana muto ariko nuko ari wasenze amasengesho menshi cyangwa yarizanye hanyuma tuze kubihuza n'ikibazo kinini abantu barimo barakwibazaho muri iyi minsi ntabwo amasengesho azana impano impano iza mbere yo gusenga ahubwo gusenga kurayityaza kuko bibiliya iravuga mu Efeso ngo kuko turi abayaremye ituremeye imirimo myiza Imana ibwira Yeremiya iramubwiye ngo nakumenye ntarakurema nkwezi utaravuka ni ukuvuga ngo igikorwa cyatangiye mu bitekerezo by'Imana mbere y'uko Yeremiya abaho ngo ngushyiriraho kuba umuhanuzi wanurira amahanga rero umuntu wese aremwa kubera impamvu kandi n'icyo azakoresha muri ya mpamvu rero ntekereza ko ari ibintu byabayeho mbere yo gusenga hanyuma ahubwo ubuzima busenga bugenda buyityaza kugira ubwo abantu nyine bamenye icyo kintu kindimo ni ukuvuga ngo ni muri ubwo buryo uyu munsi benshi batakikubona ku gatuti bavuga ko Steven aya ni amakuru benshi abantu bagenda bibaza bavuga bati Steven yararwaye yenda gupfa kandi bakavuga ko ari ibihano ngo Imana yagiye ha Steven ibi ni ibihano Imana yaguhaye Steven kuba umaze iminsi urwaye hari na benshi batamenye kurwaye mu nshamake unatubwire nuko byaje kugenda sinzi gisubiza ndagisubiza nera wenda umuntu utekereza ko ari ibihano keretse aramutse ari umufatanyabikorwa w'Imana wenda akaba yaragiye nko mu nama ibigena cyangwa se hari n'abantu yemi bashaka kumera nk'aho ari ba secretary politique y'Imana bameze nk'abanyamabanga bihariye batekereza ko bafite uburenganzira bwinshi cyane cyangwa se bavuga ari kijyana mu ijuru kurusha abandi bene abo bantu baca n'imanza kuko ntekereza ko uretse n'ibihano n'abakiranutsi bararwara uretse no kurwara baranapfa sintekereza rero ko ibyo umuntu yakirirwa bisobanuraho cyane ibyo bishobora kuvugwa n'abana mu mwuka bikavugwa n'abantu kubera ibyifuzo bagufiteho bijyanye n'ishari n'intambara nawe uzi ziba mu murimo bikanaterwa no guceceka buriya guceceka gutanga amakuru y'ibyiciro bibiri iyo umuntu ataboneka ari abantu bavugana n'Imana ari n'abavugana na Satani kandi bose bagatangaza amakuru y'icyiciro bahagarariye noneho hakaba no kuri kwa nyirako kandi koko kuri ndumva atari ngombwa ko guha abantu kwa bari ukwanjye kuko narakize ubwo niba nari nanahanwe ubwo Imana zenze niba twakoresha rya jambo ry'iki gihe ubwo yashyizemo imiyaga noneho ibihano byavuyeho ndumva ari ibyo benshi urumva nibyo bibaza ariko iyo ubisobanura gutya byibuze baragenekereza bakumva cyangwa batanakumva tukabareka ngira ngo si ngombwa kubemeza ariko ngira ngo nta n'ikintu binatwaye abantu nyine bavuga ibintu uko babyumva ibyo aribyo byose hari abantu nyine babimenye ko narwaye hari abansuye hari abansengeye hari abo nyine hari n'abatarabimenye bose ndibuka hari n'uwavuze ati Steven agiye gupfa uragatungwa apfa icyo gihe wari warembye ubwo yarabibonaga ko nenda gupfa ariko ndashima Imana ko napfuye sinzi igipimo yakoresheje ariko kugira kurese ko gupfa muri mu nshuti mu bagukunda mu no mu bakwanga bose baragusuye ntabwo mbizi kuko ntabwo ubundi ari umuhanga yaravuze ngo 70% by'abantu bamenye ibintu byawe ngo n'abantu ibibazo byawe cyangwa se ibihe bibi urimo ngo 70% n'abantu banejejwe nabyo kuko birimo bazamo n'indyarya azamo n'abantu bakubwira ngo humura tukuri inyuma kandi aribo bakora inama zikugambanira aribo birirwa bakuvuga hanze aribo basobanura uko bayeho hanyuma ngo 20% n'abantu nabo bafite ibibazo nk'ibyawe yego birabababaje ariko ntacyo babikoraho niba abandi bakubwira ngo nta kundi turagusengera nibyo baba bashoboye hanyuma hakaba n'10% risigaye rishobora noneho kuvuga ngo uyu muntu afite ibibazo ariko turi no kugira icyo tubikoraho
abantu bose rero managenda babona hari 70% yabo bantu akaba 20 y'abantu badafite cyo bakora hakaba indi 20 y'abantu badashoboye kubikora ariko babikubwira rero bishoboye hagasigara ni 10 noneho babyumva bakanabikora abo bose rero mu bibazo umuntu arababona niyo mpamvu umva namakuru baba bafite abatandukanye ntago bageraho mu byiciro bimwe Steven mwakunze rero uyu munsi aracyari umusore ngira ngo icyo giyuza ko ufite umugore byari kukorohera mu bijyanye n'iki mu minsi wari urwaye yandi ari ntabwo buriya buri muntu agira marayika Imana yateguye ugomba guhagarana nawe mu gihe cy'ikibazo hari n'igihe umugore wamugira akagutererana uwa Yobu se ntabwo uzi uko yabigenje ibi byaba ari impamvu izatuma utarongora vuba oya si icyo kibazo cyo kurongora no kutarongora ariko nyine umuntu we ni umuntu gusa dushimira Imana ko ari yituba hafi hari umuririmbyi wavuze ngo ni Yesu wenyine uzi gukunda ngo abandi baragerageza yaza kuba hari wenda nyine byari kugira icyo byongeraho niyo morali bikenewe ariko niyo adahari yari amarayika abandi Imana iteganya hari ibiterane ibitaramo byinshi bimaze iminsi biri gutraininga hanze kuba rero Steven kuba tuzi nk'umustari atagaragara muri ibiterane nk'umwigisha ni ikibazo ikibazo kimeze gite twakabaye twibwira ko uyu munsi Steven nawe yakaba ari gutegura ibitaramo cyangwa se ibiterane hari rega buri ibintu byose bigira sezo sezo ni buriya ni ikintu abantu bagomba kwitaho n'abakozi b'Imana bankurikiye bakwiye kumenya iki kintu nabategura ibiterane bakamenya sezo yo gukora ibintu ni ukuvuga ngo ibiterane uziko twagiye tubikora binini ndetse n'ibindi tuzabikora Imana nibidudu ikomeje kuduha imbabazi nyinshi naho ibyo bategura kutatumirwamo no gutumirwamo bijyana n'igihe ntekereza ko ntabwo dufite irari ryo kubwiriza abantu bose habone ku buryo dushobora kuvuga Imana hari n'ubundi buryo bwo kubwirizamo umuntu atagaragaye hariya so rero ariko kandi iyo binabonetse turabikora ni na byiza ko n'abandi bantu n'izindi mpano nazo zigaragara si byiza kwikubira ngo ahantu hose wumve wagira rero numva ari muri ubwo buryo ariko kandi nyine aho Imana ikinguye umuryango turabikora Steve uyu munsi ivugabutumwa ryawe rihagaze gute ukurikije urugero abantu bari bakuzeho nko mu myaka 10-15 ishize ba kuko ibyanditswe byera bitarenuverwa ntago biba bijyana n'icyo gihe ngo byisubiremo bihora kuko Yesu yararikirana uyu munsi niko ari ubutumwa twavugaga kiriya gihe nabwo tukivuga ntabwo umwuka wera atera imbere ntabwo umwuka wera ajyana n'ibihe uko byahindutse ahubwo ahinduka strategy zo kuvuga Yesu bijyanye n'iri koranabuhanga za YouTube Zoom bira bintu byose ubona bikoreshwa biriya ni uburyo bwo kuvuga Kristo mu buryo nyine bw'ibihe biri kugaragara ari kuvugwa ni wawundi rero numva nta cyahindutse ku butumwa twavugaga kuko yari arikerana uyu munsi niko ari kandi niko azahora ikigenda gihinduka gusa ni strategy zo gutambutsa ubwo buto hari abantu benshi badukurikiye bari buze kugaruka kuri cya kibazo nayo nkubajije Steve witegura kurongora rya mu gihe bari gihe ni iki igihe ni iki okay ubwo niba ari iki nyine nibwo biragomba kuba buri yarega ntugakora ikintu kubera ko abantu benshi bavuze ngo gikore jya ugikora wumva mutima ukemera kandi biri mu gihe cyacyo kubera ko akenshi hari bwo dukora ibintu kubera pressure y'abantu barakubwira agira gutya ariko nyine ntanu uzagufasha wenda banagufasha ariko ntibakwikorera imitwaro babikora wenda ariko mu gihe gikwiriye nyine zaba ivugabutumwa ririho uyu munsi ni irihe riri kugufasha ni bande bari kugufasha uyu munsi hari abapasiteri benshi bari guhitinga turibuze kubigarukaho hari akantu kamwe nigeze numva abantu bavuga bati sugira Steven yarabuze abahe ko yaragarutse mu mavuta mashyashya yaje kugenda gute benshi baravuga ngo sugira Steven sinzi n'uwavuze ngo bahuriye mu kabari ngo yasinze ngo hanyuma ngo ntago yakongera kumuha agatuti ngo so wowe mu kabari yaragiye gukora warangiza uyu mugisha nkaba nk'uwo twahuriye mu kabari wagiye gukora iki
gira ngo bamurangiye ko ari muri aza kukureba mu rwego se kugira ngo atazaguha gatuko akore rwego se akore rwego rw'ijuru ni umugenza cyaje w'ijuru okay gusa ibyo nyine byabayeho biranavugwa ariko cyangwa buriya gutinda umuntu anasobanura ibintu bitamamaza Kristo nge sijye ngunda no kubivuga no kuvuga ibintu bijyanye n'abantu birangora ariko Yesu yavuze ibintu bikomeye urabizi ko yakoze ibintu byinshi kandi mu mudugudu itandukanye ariko bigezeho baravuga ngo ni umutware w'abadayimoni ntabwo rero ibintu erega buriya ndagira ngo mbwire n'abantu badukurikirana n'abakomeza ubundi kuvugwa waba uvugwa neza cyangwa nabi ubundi ni umwuka w'iterambere kuko abantu baba bakuboneye umwanya umwuka w'iterambere none se ubundi nta muntu uvuga umuntu muri inyuma umuntu avuga umuntu muri imbere ko ntabwo wajya guhindukira ngo uvuge ubanje kureba inyuma uvuga umuntu kuko akuri imbere ntiwatunga urutoki umuntu ukuri inyuma urutunga ukuri imbere ibyo nta kibazo kiba kirimo kandi uyu murimo tubaye nk'abamaramo iminsi twagiye duhura n'ibirenze n'ibyo birakomeye ntabwo biriya bintu bikiduhungabanya ariko muri byose nyine tubashima warumbajije ngo ivuga butumwa ngo abantu nabarenda nkurikira cyane emera nkurikira abakozi b'Imana benshi muri rusange nyine nano gushima Imana ko dufite abakozi benshi muri kino kinyejana kandi ni urubana ko ari urubyaro rushya ni generation nshyashya Imana ihagurukije abantu b'abajene abakobwa abantu ba mama bakiri bato ubundi twe tumenyereye ko abashumba ari abasaza abashaje abantu bafite teoloji nyinshi batwara bibiliya n'indirimbo mu kwaha ariko ubona ko bari kugenda bazana n'abandi bantu batoya bafite igihe cyo gukorera Imana sinza kuvuga ngo amazina ngo uyu kuko bose bavuga Yesu ndabemera yego ku murongo bose urabemera ya ukavuga n'abatanyemera nge ndabemera kuko bavuga data ukavuga uti abantu nyine baravuga uvuze n'ibintu icyo bita ibihe reka tugaruke kuri ibintu bibiri Steve iyo bavuga umuntu kuri wowe hari abantu bavuga ngo abantu ni babi ngo abantu babaye babi hari n'uvuga ngo ndi mu gihe cyanjye nkuko nawe utugobetsemo akantu ngo uzarongora mu gihe turashaka kumenya nta nubwo abantu bigeze baba beza bibiliya irabivuga umuntu yabaye mwiza rya rembe kuko kugira ngo ubyumve neza ahantu umuntu agejeje gukunda yaharenza kwanga ahantu umuntu agejeje gukunda yaharenza kwanga umuntu agukunda imyaka 10 cyangwa 15 yajya kukwanga mu mezi abiri aho wanyura akahanyuza umuriro ukibaza rwa rukundo ruyoyotse rute mu gihe kingana gityo ndashaka kwibutsa abantu ko umuntu ari munini umuntu aruta u Rwanda umuntu aruta umugabane ushobora kwibeshya ngo umuntu ngo waramumenye njya mbyumva mu bantu b'abafiance ngo ngiye ngo sheri ngo naramwizeho neza ngo naramumenye ngo ndamuzi neza ngo umutima w'uterera mu wanjye barakubeshya abantu iyo uvuga umuntu ngo aruta u Rwanda aruta umugabane ubushatse kuvuga iyi umutima w'umuntu ni munini eme umuntu ni munini wazenguruka u Rwanda ushobora gukwiye gahunda ukavuga ati minsi ibiri ndaba ndurugenze ndurangije ariko umuntu ushobora kubana nawe imyaka 10 ataramumenya tondo kimwe akakwereka urundi ruhande ukumirwa aho atari rwose niwe twagendanaga niwe twiganye niwe twararanye niwe twabanye nge ndeba nk'abantu bajya badukubita imijugujugu haba naho muri za social media hari n'abahagarara ku gatutu kumva avuze nk'izina ry'umuntu tukibaza Yesu yavuze ibintu byo kumuvugaho umuntu akamufata iminota 40 yigisha kubana avuga amatiku avuga ibibazo ugasanga nyine umuntu kandi waruzi ngo ni umuntu wawe ugushyigikiye mukorana umurimo umuntu ni munini byo ngira ngo abantu benshi barabizi ntabwo umuntu wamuheza kuvuga ngo uyu ndamuzi ngo naramufashe ngo ndamusobanuke rero niyo mpamvu nyine nakubwiye ngo umuntu ni umuntu nicyo Yesu arusha abantu nyine nuko batari umuntu ntavuge nk'abantu ntavuga nk'abantu ntakora nkabo umuntu ashobora kukubwira ati yeme nzakwishyurira amafaranga y'ishuri akabikora igihembwe kimwe hari umugabo kera yigeze kujya atugaburira n'abandi basore twabanaga dusenga ese inosobaye ari nosaraho turabigaruka aza twasangiraga ku meza nyine yaraduhaye ahantu cyumba tubamo rimwe tumaze gufungura ahamagara umudamu we ati mama Devi taba abahungu bongera amashaza ntabwo baba bayaherutse ni ukuvuga ngo yari yakoze igikorwa cyiza
ariko hari indi message atanze ruti icyo yari yakoze niyo mpamvu zaje kubona ko umuntu hari ikintu agukoreye ariko agiye yabwira abantu ati sugira yatangire yari gupfa yemi yatangire yari gupfa rero Yesu niwe atandukaniye n'abantu aduha ibintu ntaducurire ntabwo agenda avuga ngo niyo mpamvu tumukunda rero umuntu we twamuvugaho ibintu birebere ariko umva bisa naho bihagiye ibihe rero iyo uvuga ibihe ukavuga ngo nzarongora mu gihe ushatse kutubwira iki Steve ubundi gihe kibyara ibihe nibihe bikabyara igihe eh igihe kibyara ibihe nibihe bikabyara igihe igihe gishobora kugutiza ibihe ibihe bikakuzunguza kuko amasaha y'ibihe ntabwo abasa ntabangana n'umunsi ntabwo busa nundi ibyo ni ibihe kandi biba byavuye mu gihe igihe gishobora gusa naho kikuruka kikakoherereza ibihe nyine rero hazamo za struggle ugakubitika ahora ni nambara ubwo burwayi ubukene se kwirukanwa mu nzu abantu barabyumva ibihe bitandukanye ariko bikazongera bikisuganya mu gihe cyategezwe nusoma bibiliya muri aba ku kigice cya mbere murongo wa gatanu abadukurikiye nanditse ngo abari mu mahanga murebe mwitegereze kandi mwumirwe ngo kuko mu gihe cyanyu ngiye gukora umurimo abantu batakwemera naho bahubwirwa iyo abantu bakumenyereye mu bihe barakuzi bazi byakubayeho bazi ko wapfakaye bazi ko wacikirije amashuri bazi ko wabyariye iwanyu cyamunara barayumvise ntabwo babyemera niyo babwiye amasezerano barakubwira batireka iyo ni morale abahanuzi barakubeshye ariko mu gihe cyanyu ngo witeka azakora umurimo ndagusabira 2023 ukubere umwaka w'igihe cyawe amen ni ukuvuga ngo rero iyo gihe kitaragera uburi mu bihe n'iyo ibihe birangiye umuntu ajya mu gihe na muntu ushobora gukorera inyuma y'igihe yukorera inyuma y'igihe ntibyemera birapfa uratangira ugahomba uragerageza bikanga urirwanirira rugasenyuka kuko wabikoreye mu bihe ariko yari igihe cy'Imana biravuga ngo igihe gisohoye Imana yuzuza ibyo yagambiriye ndumva bisobanutse benshi bavuga ko izi impano zanyu cyangwa se kukubwiriza mugira n'ibindi muvuga ngo bitandukanye n'agakiza abantu bagira babashatse kuvuga icyo ariko iyo bavuga ko impano zitandukanye n'agakiza biratandukanye agakiza ni individuel ntabwo agakiza ari mitiwel nagira ngo abantu babimenye neza ni nayo mpamvu zajya kubona abantu bakritika ku gakiza k'umuntu baribeshya baba bati igihe kuko nta ruhare babigiramo kugira ngo umuntu akizwe nta n'ikintu bongeraho mu gukizwa kwe ahubwo ibyo bamubwira ni ibimufasha kuguma mu gakiza bimwunganira mu migani yaranditse ngo nk'uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we icyo nicyo gituma duterana ntabwo bakirizwa mu materaniro oya agakiza umuntu abantu nako mu rugo muri gereza mu kazi ku ishuri aha nari hose agakiza umuntu abantu nako hanyuma impano rero z'agakiza ni nka vitamine ni nk'ifumbire y'agakiza zifasha umuntu kubyibuha kwa wa muntu w'imbere ariko biratandukanye cyane umuntu ashobora kugira impano ariko adakijijwe ba Petero bari bazifite babwira Yesu batakugiye nta karine de sheko dusigiye nta butaka ntaci kandi dusigiye ministeri ikomeye abantu tuzababwira ko gahunda zimeze zite arababwira ngo mwebwe impano mube muziritse ahubwo mugende mwera imbuto kuko impano ntabwo zera imbuto ahubwo agakiza niko kera imbuto za mbuto zikagaragarira mu mpano none ni mwera imbuto ngo abantu bazamenya ko muri abigishwa banjye hanyuma babahe ibyo muzaba mukeneye rero ikibazo dufite twebwe turuzura dufite impano z'umwuka turanazikoresha n'ibitangaza bikaba ndagira ngo abantu badukurikiye baze gutandukanya gukoreshwa n'Imana no gukorana n'Imana yego ejo rifite icyifuzo kimwe Yesu yaragitanze yaravuze ngo ibisarurwa ni byinshi bireze ariko abasaruzi ni bake buri uzarebe iyo ufite nk'ijansiye ukeneye ko yihuta ku mirimo ngo bubake vuba n'abayede b'intege nke yupfa kubafata kavuga tuyo nubwo atazashobora isima yihuta ariko kuko imirimo irimo yihuta reka mfe kumufata dufite abantu rero b'abanyantege nke ariko nabo bahari abo rero bakoreshwa ariko ntibakorana uyu mugereka witwa na ushaka kuvuga ngo ni igikorwa cyakozwe n'abantu barenze umwe kikabera icyarimwe Pawulo niyo mpamvu yavugaga ngo ubwo dukorana nayo ni ukuvuga ngo rero icyapa cyanyobaye hano turi gukorera ikiganiro ntabwo twahageranye ariko njye nahageze hari abantu rero muri uyu murimo bayobora abandi ariko batari muri gahunda yo kujyaho abandi bajya abo bakoreshwa kwijurira bakeneye ngo bakoreshwe
asanzwe bazi kuvuga bazi gusetsa abantu bakishima bakaruhuka bakanezerwa bafite tekinike nyinshi cyane zatuma abantu bakunda Imana ariko ntabwo bari mu gikorwa bega ntabwo bari bakorana n'Imana a distance reka dukoreshe ibyo jambo bakorana n'Imana iri kure yabo rero impano abantu bazitandukanye n'imbuto imbuto zera kugakiza impano nizifasha gakiza kugira ngo umuntu akuri akomeza azamuke yizere n'Imana kurushaho kuko hari abantu batizerera mu kwizera kw'ibitekerezo ahubwo bizerera mu bimenyetso ubundi buri abantu bakunda ibitangaza ako kano ngavuge abantu bakunda mirako bitangaza nabwo ari kuyirwanya nina nziza kuko yungura itorero ituma nabantu baza kuri Yesu ariko ubundi buri bitangaza akenshi Imana ibikoresha abapagani ibikorera abapagani kugira ngo bizere kuko umupagani arakubwira ati njewe ni nabireba ntabwo ndemera ko Imana ihari ni Tom ariko abantu basogongeye bakamenya ko Yesu agira neza amina baravuga ngo igicu cyagaragara kitagaragara imvurirango ibyo ni byo byitwa kwizera niyo mpamvu bibiri ivuga ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba ukwizera ko ibyo utarebesha amaso ari iby'ukuri ubundi gitangaza ni ikintu kibayeho abantu batagitekerezaga kandi kitakorwa n'abantu icyo nicyo cyitwa gitangaza kandi kugira ngo gitangaza kibeme nta nubwo bigoye umuntu nkurikiye keretse nyinginze wenda nka mu formula yacu kiroroshye cyane ni ugufata kwizera ugakuramo gushidikanya egari gitangaza urumva tara kano koroshye wowe ukizera kugera ku munota wanyu ugakuraho gushidikanya bibyara gitangaza ariko uzasanga abantu benshi avuga ati ariko nibitabara biramutse bitemeye uba abantu bagira ngo iki abantu bavuga ngo iki munsi umwe nari mvuye cyo gihe nigishije kuri radio umucyo mvuye mu kiganiro naye nigishije kuri amagufa ya Elisa azura umuntu wari warapfu dutashye icyo gihe nayo buraga amasengesho Remera tugeze muri quartier dusanga hari ikiriyo ari umuntu wapfuye urumva navuze imbaraga zo kuzuka no kuzura inasarambwira ati ibintu wambwiye kare wabwiye n'abanyarwanda byashoboka byashoboka cyane ati ngwino nkwereke anjyana aho ngaho hari abantu b'abaturanyi arambwira ati ko wavuze ko ufite amavuta yazura umuntu ngaho dore ibintu tujya tubipima ntabwo nzajya mpora ngendana nawe ibintu ntarabibona ni sawa banegereye abantu ndababwira ariko niko muri kurira ariko se Steven turareka kurira ntabwo ubona impamvu koko urabona umuntu yapfuye umumama mukuru kuvuga ngo turi kurira ndetse kuki mwafashe icyemezo cyo kurira mutambwiye batese twakubwiraga ngo ukore iki kubimenye twagira tukubwiye ngo ukore iki ntabwo nge nari kumubazurira bati ngaho gerageza mu gihe nyirimo ni kunkumura nshaka kubyumva neza inasaba arahambwira ati rero reka mubwire aho kugira ngo dusebere hano ibintu bize kwanga byihorere ntangiye kuko numva umutima tangiye kumbwira ngo ariko bitabaye kandi wibuke navuze izo mbaraga igihe kirenge nahe nonde sinzi ukuntu nakoresheje ntanabyita ubwenge niba simbizi ndababwira ariko ubundi yapfuye ate nihagazeho cyane ubundi yapfuye ate nkabonye yapfuye nk'umukiranutsi cyangwa yapfuye nk'umupagani bati rwose yanatuye na pasta yamusengeye ndavuga ni to murahombye ntaringize ngo ni satani yamwishe ngo mubazurire none ubwo yishwe na databuja nta kintu nabafashe ariko icyo nashaka kuvuga ubundi bitangaza bihabwa abantu akenshi batizera kuko abantu bizera bemera ko no mu muriro abantu bagendamo bemera ko niyo mpamvu bivuga ngo nibaca mu muriro ntabwo bazasha no mu mazi ntabwo azabatembana si uko umuriro udatwika n'amazi si uko adatemba ahubwo bafite kwizera uzasome bibiliya petero agendera hejuru y'amazi ngo yatekereje ko yaravuga se turi rwose ibintu bibaho muri fizike umuntu ashobora kugendera hejuru y'amazi ngo akure amaso kuri Yesu areba mu mazi atangira gutebera abantu dufite ikibazo arizera mbere ya saa sita nyuma ya saa sita agakura amaso kuri Yesu akareba ikibazo akareba kredi akareba mesaje akareba ku rubuga rwa WhatsApp akareba iyo ukuye amaso kuri Yesu muri ibyo yaravuze ngo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo iyo umukuyeho amaso inyanjira kumira ariko ndifuriza umuntu wese kwizera naho bitandukanye ibijyanye n'ibitangaza na za mpano n'agakiza twavuga ese Steve hano uvuze ko impano zitandukanye n'agakiza abantu benshi bakuzima impano pe yo kubwiriza ijambo na n'uyu munsi yufasha gatuti abarinda uruzira vuga kandi nibandi bakujajinga ngo unywe inzoga nibandi bakujajinga ngo ntukizwa ariko buri wababwira ko nazinyoye nkazireka sibyo byabafasha warazinyoye
atura nkuhatuze naratuye Steven ngiye kumwatuza naratuye naratuye umwatuze umwatuze utaratuye naratuye ahubwo sinzi impamvu kandi buriya eme namaze kubivuga ko gakeza ari ari individuel ubundi ikintu turusha abapagani suko tudakora ibya ahubwo ikintu tubarusha nuko tudaheranwa nabyo tubarusha kwizera imbabazi rero hari abantu bafata amaraso ya Yesu bagasa n'abantu bayihariye kugira ngo yari ari mu gikombe nibura sorry bagenewe barayakara abeza abonye narashira twe ntiyatweza niyo mpamvu hazamo n'ibintu byo kugiraga ariko nagiye umenyesha abantu ko ni Mika wabivuze yaravuze ngo bamwanzi wanjye we ntunyishime hejuru kuko nanaguye nabyutswa n'amaboko y'Imana yanjye kandi Imana igiye kuduha agakiza ntabwo ibaza abantu n'igiye kutubabarira ntabwo ibabaza zimpamvu itababaza bo ntibazi duha imbabazi nese abantu baturwanya atari nabo baziduha noneho babigize mu nshingano urumva byagenda bite so ariko nyine icyo nashaka kuvuga tugenda tugwa Pawulo yaranabivuze kandi urabizi ko cyari umunyamwuka yageze nubwo avuga ngo azu umuntu wagiye no mu ijuru rya gatatu urumva yari mu kirere yari muri dimension yo hejuru cyane ariko yaravuze ngo ngerageza gukora ibyiza ibi bikananga imbere ariko nshubuzwa byose na Kristo kuko ampa imbaraga rero sinzi n'ikibazo impamvu Satani apfusha abantu bagaseka bakishima Imana ipfushije yari yishyize hejuru so Imana ipfusha sorry Imana igapfusha bakavuga n'ubundi yari yemeye yakabyaga yari yarigize umunyamwuka ugasanga ibintu babigize ibintu bikomeye cyane ariko Satani bakamera nk'aho ahubwo ariwe bari kudefanda kuko niwe bari kugira kandi buriya mama tegeko ya gisirikare nubwo ntari we ayo numviseho iyo barashe umuntu muri kumwe nubwo yapfa ntabwo umusigaho mayitura yiheka kugira ngo umwanzi atabashenyagurira ariko uzasanga niba umuntu yavuye mu rusengero umuntu ari kubivugira mu kabari ari kubivugira ari kureba amace ari kubivugira kuri YouTube ari kubibwira n'abatabizi akamera nk'uri kwamamaza ibikorwa bya Satani kandi ubundi cyari umuntu yakoraga icyaha yajyanwaga mu ihema akabanza akagirwa inama agasengerwa umurimo w'Imana ugakomeza rero twebwe itorero uyu munsi nibyo abapagani bari kutuvuga byinshi nitwe tubibibwirira amakuru nitwe tuyitangira kandi nanone ndiyo nibutsa abantu nabwo Satani ashobora kurasa Yemi utarigeza murasa Satani arasa uwamurashe wowe rero atararasa nuko nta nicyo wigeze umutwara wowe abavuga ngo ugenza gushakira nzakubona nubundi ntacyo ntwaye rero abantu bakoye kumenya yuko intege nke yazibaho ariko tuneshesherezwa n'uwadukunze kugira ngo ibyo bintu byaba binasobanutse kandi nanabivuga mu izina ry'abandi bantu wenda bagiye bagira n'intege nkeya hari abo njya numva abita ngo batewo abita ngo ba pastor Mutesi mbamba n'ababanditseho ibintu byinshi tugomba guha agaciro ibikorwa bagiye bakora n'ibyo bafashisha abantu amavuta ya pastor Mutesi yaragushyigikiye ahantu hose ndabibona ndabyibuka nanjye ndamushyigikira ejo bundi nabonye bavuga umuntu urugo rwamunaniye ariko ngo nurwa gatatu warya ngo nurwa kabiri ariko icyo nakubwira yemi buriya Satani agira ahantu hose ashakishiriza irembo kuko uyu mukingiranye ahantu henshi buriya yasanze mu rushako ariho hari irembo byakunda niho arasa rero niho murasiye niho murasiye kandi wabona isi yose iramukeneye isi yose iramukeneye kugira ngo ananirwe acike intege cya kintu yahaga abantu wa mukati wa mutsima yahaga abantu utera imbaraga acogore abantu bavuga ati abantu bamvuyeho barandetse baraniranye ni waza gukomereka n'ibindi ariko buriya aho kugira ngo wite ku bwinshi bw'amakosa umuntu akora jya wita ku bwinshi bw'amakosa ngo ukora kandi umwubahira ibyo yashoboye wowe byakunaniye bizatuma umubona nk'umuntu w'umumaro ako kantu kuko nindebe ibyo Emi yananiwe nzabona ntacyo ashoboye kandi hari ibintu Emi ashoboye nge nashoboye ibyo rero nibyo naha agaciro nkabibyaza umusaruro muri Emi hanyuma amakosa ya Yemi agatsikamirwa n'ibyiza nkorera haleluya amen bishobora gutuma Yemi tugeranaho tugomba kugerana kandi muri bya bindi Emi ashobora nge nanirwa nabimwigiraho nange ngashobora kuko iyo umunyantege nke yagiye mu banyembaraga uba gufasha bakagushyira muri Real Madrid wakina neza wanatsinda ibitego uri kumwe na Benzema cyangwa bakagushyira muri Paris Saint-Germain ukabona Neymar ukabona Messi nabandi niyo wawe usitara he gitego cyajyamo rero nibareka kudufatira na munege nke twaba turimo cyangwa abandi barimo ahubwo duterurane kuko ababiri barutumwe mbonye yaravuze ngo abafite imvune mu basindagize ntabwo wasindagize umuntu rero ukomeye ni buhoro buhoro kandi ukamugeza agomba kugera ariko kandi nubwo bimeze bityo hari abantu Imana yasigaje baba dufite ku mutima buriya Emi nubona abantu bakuretse bagutaye
rimwe na rimwe baba bari guha umwanya abandi eh hari abantu bagenda kugira ngo abandi babone aho bajye kandi ugasanga baranagukererezaga kuba bahari ahubwo iyo bagiye yegura babara ko ari amaboko akurekuye ariko aranda bagiye kukwakira icya kabiri hari Imana ibigiye kuzana abantu bageze ku rwego ushaka kugeraho kuko babandi bari inyuma y'urwawe cyangwa muri ku rwego rumwe bagomba rero kugenda kugira ngo uhure n'abandi bantu icya gatatu hari abantu bagiye kuza mu cyazanye bemera ibikurimo baguha agaciro bagushyigikira buri ntabwo ukeneye abantu benshi emi nubwo n'umuntu atakwemera ntugahatirize abafite impamvu kandi wowe ntuzigira undi muntu kugira ngo akwemere kuko nta wundi muntu uri wowe ni wowe nyine niba rero wowe adashaka kuba wowe urumva n'ikibazo cyo wamukore none hari akantu wavuze niko n'ubundi byabishamikiyeho wavuze uti impano n'agakiza nta hantu bihurira kandi dukeneye ko abantu bagira agakiza kugira ngo tubasome imbuto ese Steve aba bajajinga wowe n'abandi bose ntiwasanga bagendera wenda kuri izo mbuto mwera noneho bigatuma badaha impano agaciro badaha agaciro impano zanyu ahubwo bakabajajinga bagendera wenda mwizo mbuto mwera Yesu yaravuze ngo nujya gutokora ijisho rya mugenzi wawe ujye ubanza urebe umugogo uri muryawe ubundi utunze umuntu urutoki rumwe izi zindi ziba zikureba urabona zino ntoki eshanu urunguru ngo rwirase ku zindi ntoki uru rwitwa igikumu ngo aravuga ati njyewe ndabarata n'ijya utera stamp kuri kashe se sinjyewe no kwirangamuntu no kuri passport igikumwe ni munzi urunarwo ruravuga ati kandi njyewe unkinishije wambona nanjye ku bintu byo kurakara ni gutya urunarwo ruravuga ati ariko ngenda basumba ndi umwibone ndi hejuru yanyu nta n'umuriye namwe ibyo byumva abapasiteri hano ngo baremereye cyane ngo basumba abandi bakozi nyine n'urunguru hanyuma akaza urunarwo rwiyemera cyane ngo rwambara zahabu ati ngiye mujye mu magaciro n'injye ukora isezerano akakaravuga ati ariko mwaciye bugufi ko nanjye muzankenera rero izi ntoki eshanu zose zirakeneranye kandi ntabwo zireshya we niba hari icyo turusha twegere tuganirize uduhugure ariko widukura mu ihema ngo ugende ubwira abantu n'ibi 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 kandi ushobora no gusanga ukora n'ibiruta ibyo ngibyo uba wabonye ku bantu rero icyo gituma abantu babikora yego hari uruhare ushobora kuba wabigiramo rero nubwo se wenda waba uri mu gahuge uri mu gicu cy'umwijima cyagutwikiriye nka mukristo igihe ahura na Paul wone urabizi mu gitabo cya mukristo cy'umugenzi sorry ari mu rugendo agi Siyoni yahuye n'ibyo bintu ariko ngira ngo uyu ni umwaka aje muri nabonye profete Claude afite ijambo ryiza ry'umwaka yaravuze ngo umwaka mushya njye mushya umwaka mushya njye mushya Yesu yaravuze ngo ntabwo wafata umwenda mushya mushyire mikire mugisha ubundi byanze bikunze wa mwenda ni waba mushya ni wa n'ubundi wacika rero turashaka kuba bashya muri uyu mwaka kandi bibiliya iravuga ngo ibya kera nimubyibuke byashize mwe kubyitaho burera rero hano abantu batandukaniye n'Imana abantu barakubabarira bakanabikubeshya barakubabariye ariko wazongera gusa n'usitaraho gatoya umuntu agahita akubwira ngo uribuka ngo ibintu ngo wigeze no kunkorera ngo urongeye ariko ikintu yese abarusha ni imbabazi zirambye we aguha imbabazi akanabyibagirwa rero bareke tuzide muri 2023 tubabona umwaka mushya natwe tube bashya kugira ngo dukorere Imana no kurutaho nuko byumva tukwizere ko uje uri mushyashya oya ntabwo mwe mumenyizera kuko n'ubundi Kristo niwe watwizeye niko Paul yanditse yaravuze ngo ndashimira Kristo wambashishije kuko yatekereje ko ndiwo kwizerwa akangabira umurimo buriya niyo mpamvu Imana igiye kuduhamagara nta matora abo ntabwo abantu badutora akarekareka ariko se ubona abantu bagutora yembi uzagerageza urebe ntabwo byakunda ariko Yesu we yaratwizeye ahubwo abantu nibaze duhagararane dufatikanye dukora uyu murimo ari byo ushoboye ari ibyo nshoboye twese duhuje tugasenyera umugozi umwe twagagura ubwami bw'Imana kandi Yesu akamamara ahubwo abantu badukunde nabo ko twizera bw'umurimo si uwawe bagomba kugukunda kubera ibyo ufite bagukurikiranyemo udafite ibintu bizima ngira ngo ntibagukurikiranamo abagiye bibasira abakozi b'Imana cyangwa se bakabibasira bari mwayo mazina bakora twavuze Pasteur Mutesi wavuze Tobosi babireba hari nabandi nawe ubwawe Steven Sugira bagira utuntu rimwe na rimwe bagenda bashingiraho ariko bivuze ngo umwaka mushya njye mushya
tuhita twizera ko hari ibindi bintu bishyashya bigiye kubagaragaramo uyu munsi tukwiteze mu ivugabutumwa abantu benshi bavuga ati dukumbuye rya jambo rya Sugira Steven bakeneye message yawe yeah ba ni ufite ibitekerezo bine imana ifite ku muntu mu njambo ufite muri uyu mwaka iri muri Zaburi ya 32 murongo 8 Zaburi ya 32 murongo 8 Bibiliya iravuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho na magambo ane umuntu wese udukurikiye muri uyu mwaka ni ijambo ryamufasha ibintu bine ibitekerezo bine Imana iri kugutekerezaho muri uyu mwaka kuko twe dufite ukuntu dutekereza Imana tukanabwira Imana ariko burya ni amahirwe kuba ufite sobuja kuba ufite umubyeyi ugutekerezaho haleluya ukamenya ukabubizi ngo data anekerezaho bose wanjye anekerezaho rero Imana ntabwo ari ibintu birebere cyane bikubiye mu bintu bine cyambere Imana ifite gahunda yo kukwigisha muri Luka 21:15 haranditse ngo nzabaha ubwenge kugira ngo muneshe ababisha banyu uyu mwaka cyangwa se ibi bihe tugezemo ni ibihe by'ubuhenebere ibihe bikomeye aho isi ifite uruganda rucura ibitekerezo by'ubwenge isi ifite abacurabwenge bafite amageri bafite ibintu by'ubwami bwa Satani bikomeye rero umuntu akeneye kwigishwa n'Imana niwe mwarimu utayobye niwe mwarimu wigisha umuntu agafata haleluya uri Imana iyo yigishije umuntu arafata ushobora kukwigishiriza mu mibabaro ushobora kukwigishiriza mu ntambara ushobora kukwigishiriza mu bikomeye ariko ibikeneye kugira ubwenge ukamenya ugahishurirwa ugasobanukirwa Imana rero ikubera umwarimu muri kino gihe cya kabiri ni ukukwereka inzira turi ahantu isi ifite tumeze nk'abari muri rompo imihanda myinshi hari abari kujya mu bapfumu mu barangi mu bigirwamana muri za Illuminati n'ahandi ariko hari n'abandi bantu bagiye kuyoborwa n'Imana Imana ishimwe cyane Imana izakwereka inzira unyura Yesaya hano rero yaravuze ngo nimuhumurize abantu banjye mubahumurize mubabwire ko inzira zizaharurwa imisozi n'udusozi bikaringanizwa 2023 Imana ikuyobora inzira mu izina rya Yesu mu rushako muri business mu byukora byose Imana ikuyobora inzira ijambo rya kane ngo yemeye kukubera umujyanama nibyo twabuze tuvuga abantu bakuyobya abantu bakugira inama zitarizo ariko Yesu ni umujyanama wacu mwiza Yesaya muhanura yaravuze ngo azitwa Imana ikomeye umujyanama w'abantu Imana ize ikubera umujyanama muri bino bihe abantu barakuyobeje abantu bakugira inama ibyawe birahomba abantu bakugira inama urugo rurasenyuka abantu bakugira inama ujya mu bintu utakabaye ujyamo ariko uyu mwaka Imana izakugira inama ijambo rikomeye rya kane ryanejeje umutima wanjye riravuga ngo ijisho ry'Imana rizakugumaho kuva mu kwa mbere kugera mu kwa 12 ijisho ry'Imana rizabana nawe kuva itariki ya mbere kugera 30 ijisho ry'Imana rizakugumaho kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru ijisho ry'Imana rizakugumaho kuva saa moya kugera izindi saa moya ijisho ry'Imana rizakugumaho haleluya umunota ku wundi Imana iravuze ngo ijisho ryanjye rizakugumaho ntekereza ko nka mudugudu akubwiye ngo ijisho ryanjye rizakugumaho wajya uryama ugasinzira noneho gitifa bivuze cyangwa meya cyangwa gavana cyangwa nk'umuyobozi w'ingabo cyangwa polisi kakubwira ati emi sugira humura ijisho ryanjye rikuriho wajya uri harudakinze noneho Imana yimika abami kimura abandi iravuze ngo ijisho ryanjye haleluya rizakugumaho Imana ibahe umugisha ndabakunda mu izina rya Yesu arakoze cyane Steven Imana imuhe umugisha Imana imugire neza si uyu munsi gusa n'ejo n'ejo bundi azagaruka kandi hari byinshi agarutseho bifitiye isi umumaro ndetse nawe ubwawe bigufitiye umumaro uradukurikiye aho uri sinza hariho ariko wenda Steven si ubwa mbere umubonye ushobora kumubaza ukajya muri comment kumva wamubaza ikibazo cyangwa se ushobora kumva watanga igitekerezo inyunganizi ku byo yaravuze ukajya muri comment nta muntu avugaho avuga ku bihe avuga n'abantu tubisubiremo tugana ku musozo Steven subira muri ba bantu bya bihe hanyuma dusoze kujya umuntu nta muntu wavuzeho nta n'umuntu uzavugaho muri presidenti ntago bigoye turi kuvuga ubuzima rusange buba buhari wenda nabo twavuze nuko ari inshuti zacu kandi twagira ngo tunamenyesha abantu ikiriho ndetse n'iki Imana itekereza ku bwoko bwayo reka abantu bige kuba mu gihe bige no kuba mu bihe ibintu nibihinduka bige guhinduka niko Paulo yavuze yaravuze ngo nzi kubaho nkomeye nzi no kubaho nshishijwe bugufi nzi kubaho bamvuga neza bankomera amashyi nzi no kubaho bantera amabuye nzi kubaho abantu ndi celebre nabaye umustar nzi no kubaho bankandagiye nkatapi nzi kubaho nariye nzi no kubaho nshonje nzi kubaho nyize nanakene
zikubaho mfite imyenda nzi no kubaho nambaye ubusa ibyo biha abantu biga kubihuza bizatuma bahagarara ku rufatiro rukwiriye kandi be guhungabanywa n'imiyaga n'imiraba wowe uri mu bihe uwo murahari igihe nawe uri mu gihe witware neza mu gihe usevinge ubike ibihe byiza by'ubumana kuko byanze bikunze ashobora kuzakugeraho ibihe runaka iyo bisanze rero hari imbaraga z'umutima bagwije bishobora kugufasha kutagwa muri iyo sayo ukaba watambuka ngira ngo hamwe n'umwuka wera aho tutagejeje we ni umwigisha mukuru asobanura kuturusha umwuka wera arabana nawe kugira ngo byumve kurutaho murakoze hanyuma tugana ku musozo uri buze kudusengera hanyuma nyuma yo gusenga uraza kuduha nimero zawe za telefone yari wowe dukurikire reka dusengane kugira ngo Imana igushire muri uyu murongo w'ibitekerezo bine igufiteho kandi byuzurire ku buzima bwawe mu izina rya Yesu twubaye Imana dusenge Mana mu izina rya Yesu turagushima kubw'iki kiganiro tugushimiye kubw'ihumure TV yerekwa rigari washyizeho kugira ngo ubwoko bwawe buhembuke nta kindi twavuze uretse umusaraba twavuze amaraso yawe n'imbabazi zawe twavuze urukundo rwawe murava no gukirana kugira dusengeye umuntu wese wakurikiye iki kiganiro akakimubera icy'umugisha mwuka wera afungura amatwi y'umutima ndetse mu buryo bw'umwuka yuzure asendere kugira ngo abashe kumva icyo washatse kuvugana nawe mwuka w'ubwenge no kumenya umwambare kugira ngo ijambo ryawe rigire ububasha mu mutima we nk'uko ryabugeze mu Efeso rekaho tutagejeje umwuka wera hageze kandi ubwoko bwawe bukugireho umugisha mu izina rya Yesu twavuze ku mbaraga z'ibihe n'igihe ntabwo nzi situation buri muntu wese udukurikiye arimo ariko ndasenze kugira ngo ubane nawe wohereze marayika umwuge utabara akarwana intambara z'abera bari mu bihe ubahuze n'igihe mu izina rya Yesu bahoza amarira batsindira intambara barwanirira intambara zose nini n'intoya izo bazi n'izo batazi ziri hafi n'iziri kure kugira ngo ubwoko bwawe bukugireho umugisha ngaho bana na buri umwe wese tuzumva ubuhamya bukomeye ko hari abantu babohotse hari abantu bakeze ibikomere kandi usuko ububyutse muri iki gihe dusengeye amatorero dusengeye abakozi bawe mwami kugira ngo uhagarane natwe muri bino bihe uyu mwaka dushaka kuba bashya kandi tugakora ibishya mu izina rya Yesu dusenze twizeye ko twumva kandi so bwa mbere twumvisha usanze ubikora ngaho ibintu byose bibuka ushaka bye kuba uko dushaka none bwawe n'imbabazi bitwomeho imisi yose mu izina rya Yesu Kristo amen kandi amen amen kandi baho mugisha telefone zawe ni 0782 59 65 68 0782 59 65 68 ushobora kutuvugisha kuri WhatsApp nyonganizi ukeneye ko tusengana ufite icyifuzo ukeneye kumva hari icyo wadusobanuza uko umwuka yadushoboza turi kumwe namwe kandi humure turabashimiye mwakoze cyane Imana ibahe umugisha arakoze cyane Steven turamubonye ari mushya benshi bari bazi ko yarwaye ariko muzana musure yararwaye ariko tuwe Steven noya nitwa ku kimironko mu izindiro atuye mu izindiro muzana musure urumva muramukunda ariko yararwaye akeneye no kubona imbaraga zanyu zimugera hafi zimwegera kugira ngo akomeze uyu murimo kandi natagwisari azasarura kuba umuntu yagira intege nke ntibivuze ko yarangiye hanyuma kandi nanone uyu munsi kuba yagaruka mu mbaraga nk'uko avuze ati Steven mushya mu mwaka mushya Imana igiye kumukoresha ibikomeye reka rero twizere ko uyu munsi nejo uzamubona hano ndetse n'ahandi ahagaze mu mbaraga z'ubutsinzi Imana imugire neza abo twabanye muri iki kiganiro Imana ibahe umugisha nejo wundi tuzaturi kumwe kore subscribe kore like share ndetse na comment nge nari kuzo Emmy kandi nari kwihumure TV mwakoze cyane.